Ndagusuhuje cyane kandi guhaye ikaze nshuti mukunzi wa Blando 99 official. Warakoze cyane gukora subscribe niba warabikoze bikuvuye ku mutima, ndagushimiye cyane kuko ni ibintu by'agaciro kanini cyane wakoze. Ni umusanzu wawe njyewe mpa agaciro kuko niweho utuma nkora ibingibi byose. No kuvuga ngo je muri wa mwanya w'inkuru ziba zigezweho cyane, mba nzi neza ko uri buzikunde kandi warukeneye kuzimenya. Inkuru z'abastari mukunda, inkuru z'ibyamamare mwakunze byinshi cyane kuri bo nyine tugenda tubikugezaho uko baramutse uko nyine bameze muri ako kanya. No kuvuga ngo haba hari inkuru nyinshi kandi zitandukanye, ariko njyewe ngenda mpitamo zimwe z'ingenzi cyangwa se zazindukeneye. Yes, inkuru ngiye guheraho ni inkuru iri ku binyamakuru bitandukanye byandika hano mu Rwanda ndetse n'ibikorera kuri YouTube. Ni inkuru ivuga ko abanyamakuru ba Iwacu TV bari bamaze imyaka ine bafungiye muri gereza, ubu ngubu bagizwe abere. Ni ukuvuga ngo aba banyamakuru bashinjwaga ibyaha byo guteza imvururu muri rubanda, gukwirakwiza ibihuha bigamije guha isura mbi u Rwanda mu mahanga no gutangaza amagambo n'amashusho bitandukanye n'uko byafashwe. Indi nkuru tukiri ku byerekeranye n'abanyamakuru ni ukuvuga ngo hano mu Rwanda abanyamakuru bane bakomeye cyane baje kuba basinyira ikindi kinyamakuru nacyo gikomeye hano mu Rwanda kinini cyane. Uri buze kubyumva mu nkuru yacu irambuye, niyo nkuru turi buze gusorezaho, ntuze kujya kure. Jyewe rero guhaye ikaze. Urukiko I Kigali mu Rwanda rwasanze abanyamakuru Mutuyimana Jean Damascene, Nshimiyimana Jean Baptiste ndetse na Niyonsenga Shadrake badahamwa n'ibyaha baregwaga, rutegeka ko bahita barekurwa ako kanya. Ni ukuvuga ngo nyine bano banyamakuru icyo bari icyo bashinjwaga nakikubwiye. Abangaba bashinjwaga ibyaha byo guteza imvururu mu baturage ndetse no guha isura mbi u Rwanda mu mahanga no gutangaza amagambo n'amashusho bitandukanye n'uko byafashwe. Umucamanza yavuze ko ubushinjacyaha nta bimenyetso bugaragaza bihamya aba banyamakuru biriya byaha bibiri bya mbere, naho icyaha cya gatatu ko kitari mu itegeko rishya rihana ibyaha. Yavuze ko ikirego cy'ubushinjacyaha kuri aba banyamakuru bamaze imyaka hafi itanu bafunze nta shingiro gifite. Ubushinjacyaha bwari bwasabye ko aba banyamakuru bafungwa imyaka 22. Urubanza rw'aba ngaba ni ukuvuga aba banyamakuru rwagarutsweho cyane mu gihe gito gishize kuko bamaze imyaka ine bafunze by'agateganyo nta rubanza bacibwa. Imiryango iharanira uburenganzira bw'abanyamakuru n'iharanira uburenganzira bwa muntu yamaganye ifungwa ry'aba banyamakuru. Urubuga rwabo rero Iwacu TV rwashinzwe na Mutuyimana mu 2016. Aba bagenzi be babiri baza nyuma gufatanya nawe. Ukuvuga ngo byinshi kuri iyi nkuru wagenda ubibona ku binyamakuru bitandukanye. Sinzi niba biba bikwiye ko koko abanyamakuru bafungwa gutya bakamara imyaka ine muri gereza nta dosiye bafite, nta guciribwa urubanza ngo bahamwe n'ibyaha cyangwa se ntibibahame bagirwa abere bamazemo imyaka ine. Ni ibintu biba bibabaje cyane. Ariko nanone abanyamakuru dukunda gutangaza ibintu bitari byo, dukunda gukabya inkuru tugamije gushaka ama views. Ibintu ntago ari byo nyamuneka. Niba uri umunyamakuru ntago ari ngombwa kugira ngo utangaze amashusho atariyo cyangwa se amakuru atariyo especially ugamije guhesha isura mbi u Rwanda cyangwa se guteza imvururu muri rubanda. Ibi ngibi ntabwo biba bikwiye. Ngira ngo abanyamakuru kuko bafite ijwi rivuga rikagera kure bagakwiye kutuvugira ibintu byiza, gutangaza ibintu byiza, kudukorera ubuvugizi kure cyane hamwe dukeneye kugera kure nyine hatunaniye kuvuga ngo bigereyo. Abaturage tugira ijwi ritoya rishobora kuvuga rikagarukiriza mu midugudu, mu kagari, mu murenge cyangwa se no mu karere. Ariko umunyamakuru aba afite abantu benshi bazamwumva bakumva icyo yavuze, niyo mpamvu tugomba kwitonda kugira ngo dushishoze ibyo tuvuga inkuru ziturutse ahantu hizewe dufitiye ibimenyetso.
Ukuvuga ngo rero aba banyamakuru bari baketsweho ubushinjacyaha bwari buri kubashinja ibi byaha ariko nyine birangiye babaye abere ngira ngo nibyo gushima Imana kuba babaye abere nabo ni abantu baba bakeneye kubana n'abandi bakaza mu Rwanda mu gihugu nk'uko bajya babyitegera ngo barabyumvishe ejo bundi ndimbatava muri gereza urugero yavugaga ati nagarutse mu gihugu n'abangaba rero ikiba gikenewe nuko hari icyo baba bagifite cyo gukora murabibona ko abantu bakiri bato aracyafite imbaraga zo gukorera u Rwanda ngira ngo imyaka bamaze muri gereza ubu barize nibaza nibagera mu gihugu nibagira bo kongera kuba abanyarwanda ndakeka bazakora ibintu bifitiye igihugu akamaro aho kugira ngo bakore ibyo kugiharabika cyangwa se guteza umwiryane mu banyarwanda ni ukuvuga ngo njyewe reka nikomereze nta mwanya wo guta mba mfite n'ubundi tuba dukubita tubangura dukomeza kure cyane ni ya nkuru nakubwiye ivuga ko abanyamakuru batatu basanzwe bakora ikiganiro urukiko rw'ubujurire rw'imikino gitambuka kuri Radio Fine FM aribo muramira Regis n'ibizi Eme na Isimbi Christella bamaze gusinyira ISIBOTV ngira ngo iyi ngiyi ISIBOTV murayizi abanyamakuru basanzwe bayikoraho abenshi murabazi yes abanyamakuru rero bamaze kwigarurira imitima y'abakunzi benshi b'imikino mu Rwanda bari bamaze hafi amezi abiri bari mu biganiro na ISIBOTV iyoborwa na Kamanda Jean Dodier Amakuru yizewe yego B yamenye nuko murangira Regis n'ibizi Eme na Isimbi Christella bazajya bakora ikiganiro cy'imikino kizajya gikorwa iminsi 3 mu cyumweru wa mbere wa kane no kuwa gatandatu Buri wa mbere na buri wa kane ikiganiro kizajya gitangira saa moya n'igice kigeze saa 3 z'ijoro mu gihe kuwa gatandatu kizajya gitangira kuva saa 2 n'igice kugeza saa 4 n'igice z'ijoro ikiganiro cyo kuwa mbere rero kizana kuvuga ngo ikiganiro cya mbere kizatambuka kuwa gatandatu w'iki cyumweru azaba ari tariki 8 ukwakira 2022 Nukuvuga ngo iki kiganiro cya mbere cy'imikino kizakigiye guca ku ISIBOTV ndetse kiyobowe n'aba banyamakuru twavuze haruguru kizatangira saa 2 n'igice gisozwe saa 4 n'igice z'ijoro akaba aricyo kizabimburira ibindi biganiro by'imikino aba banyamakuru bazajya bakorera ku ISIBOTV Sinzi niba muri mwe mukunda kureba ISIBOTV niba habari basanzwe bafite umwanya w'ibiganiro by'amakuru cyangwa se gusesengura amakuru y'imikino niba byajyaga bibaho simbizi niba kandi ari n'ubwa mbere bigiye kuhabera uzajya uburi kumwe n'aba banyamakuru bari basanzwe bakorera Fine FM bivugwa ko bari bamaze amezi abiri bari mu biganiro na ISIBOTV Nukuvuga ngo kuba muramira Regis n'ibizi Eme na Isimbi Christella bazajya bakora ikiganiro kuri ISIBOTV ntabwo bivuze ko bazahagarara gukorera Fine FM yes ahubwo ibi bitangazamakuru byombi bazabikorera bigendanye nuko amasaha y'ibiganiro atandukanye yes nukuvuga ngo rero abantu banyamakuru n'ubundi nabwo uzababura niba wabumviraga kuri Fine FM n'ubundi uzajya ukomeza ubumve muri ya masaha wabumviragaho ndetse n'ujya no ku ISIBOTV mu masaha bamaze gutangaza uzajya uhabumvira hashize imyaka irenga ibiri ISIBOTV itangijwe n'abarimo Kabanda Jean Dodier na itahi wacu blues uzwi nka blues melody muri muzika nyarwanda muri kamena 2022 nibwo iyi televiziyo yimutse igikondo ahazwi nko kwa rujugiro ubikaba iri kubarizwa Rwandex ku nyubako ya La Prestige House ISIBOTV ni imwe muzigenga zafunguye imiryango ku isoko ry'u Rwanda mu myaka ya vuba ariko ikagira umwihariko wo kwibanda ku myidagaduro ni ukuvuga ngo iyi ngiyi ISIBOTV ni televiziyo ikataje kuko mu gihe cy'imyaka ibiri maze yiharirwa na benshi bakunze kuvuga ko ibashimira aho amaboko yabo atageraga mu kuryoherwa n'ibiganiro bitandukanye by'imyidagaduro
Ibingibi bitandukanye n'izindi nyinshi iyo yihaye umurongo wo gushimisha urubyiruko binyuze mu biganiro by'imyidagaduro n'ibindi bijyanye n'ibyifuzo byarwo. Ariko nanone n'abakuru ntiyabibagiwe kuko hari byinshi byiza ifite nabo bisangamo kandi bishimira. Isibo TV rero ifite ibiganiro bikunzwe nka Takeover gikorwa na MC Buryohe Bianca na DJ Diallo cyahawe umwihariko wo guteza imbere abahanzi bakizamuka. Ikiganiro The Choice cya Philipita cyo kibanda ku bantu bazwi iki televiziyo ishimirwa nuko mu myidagaduro itibanda ku muziki gusa ahubwo ijya no mu zindi mfuruka ikaryohereza abanyarwanda bakishima. Hari n'ibindi biganiro abantu batandukanye yaba bakuru n'abato bisangamo nka chapa chapa n'ibindi. Iyi foto uri mubona ni uyu munyamakuru umuramira Regis umaze imyaka ikabakaba 20 n'itangazamakuru agiye gutangira gukorera Isibo TV. Umwe muri ba bandi n'ubundi twakubwiye uri muramubona ni murangira Regis. Uyu wundi nawe ni Eme, nawe n'umwe mu banyamakuru bafite ubuhanga budashidikanywaho mu gusesengura amakuru y'imikino. Ngira ngo uramubona cyane umugabo w'amarinete neza cyane rwose, nawe agiye kujya aba yibereye ku Isibo TV. Uyu nguyu nawe ni umukobwa mwiza cyane cyangwa se umubyeyi mwiza cyane. Umunyamakuru kazi Isimbi Kristera ukomeje kwigarurira imitima ya benshi. Uyu nguyu nawe azajya aba hariya ku Isibo TV, ariko bitavuze ko nyamuneka mubyumve neza n'ubundi muzajya muba muri kumwe nabo kuri radio bari basanzwe bakoreraho. Ni ibintu byiza cyane rero, reka njyewe nkubwire ngo niba hari indi nkuru wumva ushaka ko tugukorera tukumenyera twandikire muri komenti y'iyingiyi, tuze guta tubyitaho cyangwa se udukurikirane ku rukuta rwacu rwa Instagram ni Brando99 official, cyangwa se ku rukuta rwacu rwa Facebook ni Brando Rwanda, kuri TikTok ni Brando99 official, kuri Twitter ni Brando99 official. Hose nyine ni uko nguko, usibye kuri Facebook ho nyine niho Brando Rwanda. Ubundi tumenye ngo ushaka iki, tumenye ngo nicyo ukwiye, tumenye ngo wifuza iki. Njye reka nkubwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Ciao ciao.